Kasongo Utuje ye. Muneza Mumbali umuhungu wanyu nanga. kugeze nk'ibisanzwe. Kasongo mbona wewe songa libala ubo ye. Kasongo mbona W'igihugu wewe. Ntawe utamuzi, ni icyamamare, ni ikirangirire, ni umusore ukiri mutoya w'abana babiri, ariko uyu munsi yakuze ababaye, asabiriza, aringegera ku muhanda, ariko uyu munsi aravuga rikijana. Baravuga ngo ifaranga niryo riyoboye isi, ababivuze ntabwo ari ukubesha. Arubatse, ariko abakobwa bamwemera muri Kigali ni benshi, abakobwa bamwemera barenga 10,000. Kubera iki rero? Uwo muzi nka Killaman, uyu munsi twavuga yuko uyu munsi ari umukometisiye wa mbere mu Rwanda ufite izina, n'abakecuru bamwita daddy kubera ifaranga. Ariko muri uyu munsi akennye, agahinduka imbwa yo ku muhanda, n'imbwa yiwe ntayamumenya. Umugore we yatangira kumusuzugura, n'abamuzi bagatangira kumusuzugura. Killaman yakoze ibikorwa byinshi afasha abantu n'abandi. Ndabashuhuje, bifurije icyumweru cyiza, kugirana imigisha n'abandi. Yari umuhungu wanjye ukaba ageze nk'ibisanzwe. Wowe utari wakora subscribe, ukora subscribe, share, comment kugira tubane mu tundi tuvidewo.